ndashaka ko gusoma ijambo ry'Imana ariko nari nagushubuje mu izina rya Yesu. Ndabashubuje rwose mu izina rya Yesu. Imana ibamugisha uko mwaje guterana uyu mugoroba. Hahiriwe umunsi utameze neza, ariko ko waje mu nzu y'Imana wikomera amashyi. Wakoze cyane, Imana ibamugisha. Haleluya. Mukanya haguye imvura nyinshi, ariko ko waje mu nzu y'Imana nanone wikomera amashyi. Wagize neza, Imana ibamugisha. Haleluya. Imana ibagirire neza, kandi icyo waje ushaka Imana ikiguhe. Uyu mugoroba Imana yumva isengesho ryawe. Haleluya. Hari igihe tujya dusenga rimwe na rimwe bigasa naho Imana itatwumva, ariko ndagira ngo mbwire ngo nimba warasenze uyu munsi ukaba utari wasubizwa, si uko Imana itumvise, ahubwo iracyarimo gutunganya neza kugira ngo ihe umurongo icyo wayisabye. Yesu ashimwe cyane. Kuko Imana yacu ntabwo ari Imana banika imvura iguye, si Imana babura izuba rivuye. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. Imana ikora, Imana igaragara, Imana y'ibifatika. Turayishimiye rero, tuyihe icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka ko dusoma ijambo ry'Imana. Bize ngira ngo ugiye kumfasha. Yo gusoma Itangiriro igice 12 umurongo wa mbere. Itangiriro igice 12 umurongo wa mbere. Uwiteka yohereza Aburahamu i Kanani. Bibiliya ivuze ngo Uwiteka yohereza Aburahamu i Kanani. Uwiteka ategeka Aburahamu ati, Uwiteka ategeka Aburahamu ati, muva mu gihugu cyanyu usige umuryango wawe wanyu n'inzu ya so. Usige umuryango wanyu n'inzu ya so. Ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye. Bibiliya ivuze ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye. Nzaguha umugisha. Nzogeza izina ryawe. Uzabe umugisha. Kandi Imana amashyi. Haleluya. Nagira ngo wongere usubiremo ayo magambo. Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ndetse n'inzu ya so. ujye mu gihugu nzakwereka. Nurangiza ujye mu gihugu uzakwereka. Nzaguha umugisha. Nzaguhindura ubwoko bukomeye. Nzaguha umugisha. Nzogeza izina ryawe. Uzaba umugisha. Komera Imana amashyi. Amen. Sinzi ni nanone ugiye kusomera iryo jambo, ndashaka ko turyumva neza. Hagira undi urisoma ufite Bibiliya. Yego. Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so. ujye mu gihugu nzakwereka. Nzaguhindura ubwoko bukomeye. Nzaguha umugisha. Nzogeza izina ryawe. Uzaba umugisha. Gatatu. Kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Kandi uzakuvuma, umuntu wese uzakuvuma, nzamuvuma. Kandi muri wowe niho imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Komera Imana amashyi neza. Haleluya. Nanone somera Yeremiya 35. Yeremiya 35. Urahera ku murongo wa mbere n'ubundi. Ariko ubwo ntiwasuhuza nanone mwene tukamubwira ngo Imana ni yacu. Haleluya. Mubwire ngo Imana yacu igiye kuvugana natwe uyu mugoroba. Imana icyubahiro. Haleluya. Yego. 35 Yeremiya umurongo wa mbere. Yego.
twesha muravuga ngo bene Ekawu banga kuva ku isezerano rya basekuruza babo. ijambo ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka ku ngoma ya Yehoyakimu mwene Yosiya umwami w'Ubuyuda riti jya mu muryango w'Abarekabu uvugane nabo kandi ubazane mu nzu y'Uwiteka mu cyumba kimwe cyo muri iyo nzu maze ubahe vino banywe. Nuko nzana Yazaniya mwene Yeremiya mwene Habaziniya na mwene se n'abahungu be bose n'umuryango wose w'Abarekabu ndabazana mu nzu y'Uwiteka mu cyumba cya bene Hanani mwene Igibiyani umuntu w'Imana cyari cyegeranye n'icyumba cy'ibikomangoma kiri hejuru y'icyumba cya Maseya mwene Shalumu umunyakishi. Maze nereka imbere y'abahungu b'umuryango w'Abarekabu ibicuma byuzuyemo vino ngo arabatereka. ndababwira nti nimunywe vino ariko barahakana bati nitunywe vino ntabwo tunywa vino kuko Yonadabu mwene Rekabu sogokuruza wacu yadutegetse ati nimukanywe vino ari mwe cyangwa abana banyu iteka ryose kandi nimuzubake amazu. Komera Imana amashyi. Haleluya. Ayo mashyi sinzi ko ahagije, turakomera Imana amashyi. Haleluya. Abantu bari hano, haleluya. Twongere kandi haleluya. Imana ibaha umugisha. Nagira ngo tuganire aya magambo mu minota mikeya mfite. Wanasifiwe. Dusomye Itangiriro 12. Imana yasanze Aburahamu yari atarahindurirwa izina. Haleluya. Yaracitwa Aburahamu. Imana iramusanga iramubwira ngo Aburahamu we, haleluya, haguruka nonaha, reka ibigirwamana byaso, reka kubaha so nonaha ngo ukomeze ukorere ibigirwamana bye, ahubwo haguruka ba mu muryango w'iwanyu, ba muri karande z'iwanyu, ba mu ngesonga z'iwanyu, reka iby'iwanyu usohoke mu nzu ya so. Imana ishobora. Haleluya. Haleluya. Imana yari yaritegereje umutima wa Aburahamu. Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe. Aburahamu isetera yakoreraga ibigirwamana. Yari afite Imana yasengaga. Yari afite Imana yubahaga. Haleluya. Turi hano ngo duhe icyubahiro. Tuvuge ngo haleluya. Ariko abarokore murashaka Imana ko hayanditse. Yesu ashimwe. Ariko Aburahamu aza kwitegereza ibigirwamana bya se, abona ukuntu se abitwara mu gatondo. Haleluya. Yabanaga na se mu gitondo, se akamubwira ati wandike ibyo bigirwamana. Aburahamu akabyanika. Bwagoroba akamubwira kongera ubyanure ubizane mu cyumba byagenewe. Aburahamu akabikora, ngo akomeza kubikora inshuro nyinshi, ngo ariko ageze aho. Haleluya. Haleluya. Ngo yicara ku bigirwamana byanditse hanze, ngo agiye kubona abona imvura irakubye. Haleluya. Ngo Aburahamu yinjira mu nzu, arabibwira ati mwana mwe, data asenga yatubwiye ko muri Imana, none nimwiyanure. Haleluya. Nimwizane mu nzu. Imana itagenda
Aburahamu arinjira abwira Setera ati oya aka kazi ndagahakanye, niba ari Imana ko nk'uko utubwira ngo nimba niziyamure zizane mu nzu, niba Imana itagenda, niba Imana idakora, niba Imana itavuga, haleluya, iyo si Imana, niba Imana yananirwa kwiyanura imvura iguye, iyo si Imana, niba Imana yananirwa kwijyana hanze, iyo si Imana. Imana iri mu ijuru yitegereza umutima wa Aburahamu, haleluya, haleluya. Imana irawitegereza, irawubemuka, iremuka umutima wa Aburahamu, haleluya. Irangije yohereza marayika, Imana isanga Aburahamu iramubwira ngo nakubonye ubwo wahakaniraga ibigirwamana, nakubonye ubwo wavugaga Imana idakora, aravuga ngo njye ndashoboye, haguruka iwanyu jya kuri ibigirwamana ndamuzuye so uze mutware mu gihugu uzatwereka. Komera Imana basi, haleluya, ongera kandi haleluya. Ariko Aburahamu ntabwo yigeze ahakana, sipakamo. Hari umugisha ushaka, hari umuntu ukeneye umugisha hano, sipakamo. Haguruka mu Mana ziwawe, haguruka muri Karande ziwawe, haguruka mu mushinya wawe, haleluya. Haguruka iwanyu babaye, haguruka vayo, Bwana sifiwe, haleluya. Haguruka iwanyu, bwira mwene so ngo haguruka iwanyu, mubwire ngo kuva iwanyu. Iyo mvuga kuva iwanyu ntabwo mvuga ngo haguruka uve mu nzu wiruke, ahubwo hagurukayo mu bitekerezo, hagurukayo mu bwenge, haleluya. Aburahamu ntabwo yagiye gushaka icumbi, ntabwo yagiye mu nzu ya wenyine, ahubwo yahagurutse mu bigirwamana mu ntekerezo. Imana ihita ibibona iramubwira ngo nkurikira, gira gute? Nkurikira, sipakamo, haleluya. Mbere yuko Imana itanga umugisha habanza guhaguruka. Imana icyubahiro, haleluya, haleluya. Aburahamu nawe arahaguruka arakurikira. Icyo gihugu cy'i Kanani yari atarakigeramo, ntabwo yari azi ibyo azahurira nabyo mu nzira. Aburahamu arimo ajya i Kanani yahuriye n'inzara mu butayu, haleluya. Kandi Imana yaramubwiye ngo nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe, nzagukomeza. Ariko noneho ubutayu bugize bute? Buraje, inzara yateye mu gihugu agezemo, haleluya. Aburahamu ashoka hasi muri Egiputa, Yesu ashimwe cyane, haleluya. Abwira umuhungu we, abwira nako umugore we Sara, aramubwira ati nyamuneka nitugera muri Egiputa tugiye guhaha, tugiye gushaka ibyo kurya, ariko abanyegiputa bazakubenguka kandi simfite icyo nzakora. None uzajya ubabwira ko ndi musaza wawe kugira ngo tubone uko tubaho, haleluya. Wenda Imana izatwibuka igushimura mu gihugu cyacu, ariko uramenye ujye uvuga ko ndi musaza wawe kugira ngo abanyegiputa batazanyica. Imana icyubahiro, haleluya. Bwira mwene so ngo nuko Imana yakuvuzeho ijambo rikomeye ntabwo rihagarika ubutaha, ntabwo bihagarika inzara, ziva kwa Mungu, haleluya. Hari umuntu uvuga ngo Imana yavuze amagambo akomeye, none mbonye ingorane. Na Aburahamu Imana yaramubwiye ngo haguruka, va mu gihugu cy'iwawe, nzakugira ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha. Abazakuvuma azagira gute? Abo uzahesha umugisha azagira gute? Haleluya. Nyuma y'ijambo ry'Imana ivuze haje inzara. Ira mwene so ngo haje inzara, mubwire ngo haje inzara, haleluya. Ongera umubaze ngo wahuye n'ibingana iki? Kandi Imana yaravuze. Komerera mu cyo Imana yakubwiye, haleluya. Komezwa n'isezerano, icyo Imana yavuze no kugikora izagira gute? Komera Imana amashyi, haleluya. Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Ariko Aburahamu nubwo yashotse muri Egiputa kubera inzara, ijambo Imana yamuvuze, Imana yararirinze, haleluya. Tujya duhura
Yesu ashimwe. Ngo Imana iza guhagarara ku mwami wa Egiputa yari yabengutse Sara. Imana icyubahiro. Imana iramwihorera aramubenguka. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ndaramubwira ngo iri joro turararana, iri joro uri umugore wanjye. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Wibuke ko Aburahamu yabwiye umugore ngo ntuzavuge kuri uwanjye. Sara araceceka, Aburahamu araceceka, ariko ijuru ntabwo ryaceceka. Haleluya. Ijuru ntabwo ryaceceka. Marayika aramanuka ahagarara imbere y'umwami afite inkota, aramubwira turamuka ukoze kuri Sarayi urapfa. Sifa kwa Mungu. Kuko uyu ni umugore w'umugaragu wawe. Imana icyubahiro. Haleluya. Uyu namuvuzeho, uyu namugize ubwoko bukomeye, uyu namugize umunyamugisha. Haleluya. Umwami yarabyuka muri iryo joro ajya kubwira Aburahamu, aramubwira ati mbese wambeshye iki? Imana icyubahiro. Aramubwira ngo Imana yawe yarinyishe. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ngo amuha amatungo, amuha n'abamuherekeza. Aravuga ngo inzara ntikakwice. Wamugisha Imana yavuze. Aburahamu yabonera muri Egiputa. Cya kintu Imana yavuze ngo zagukomeza. Imana imwamamaje ku mwami. Haleluya. Ava yazwi ko ari umunyamugisha, ava yazwi ko ijuru rimuzi. Igihugu cyose cya Egiputa kimenya Aburahamu kubw'ijambo Imana yamuvuzeho. Ariko wayikomeye amashyi. Haleluya. Imana icyubahiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Aburahamu arahaza ngo bamuha abagaragu, bamujya imbere n'amatungo, bamujya imbere n'ibyo kurya. Aramubwira ngo humura. Haleluya. Yesu ashimwe. Ntuzongere kubeshya kuko Imana yawe iragushyigikiye. Ndagira ngo uvugane n'ubuzima bwawe. Ubutayu bujya buza, inzara igiza, ibibazo bijya biza, ariko uri no mu ntambara ntuzihakane umwami wawe. Haleluya. Komeza umwizere. Yesu ashimwe cyane. Aburahamu arahaguruka ava kwasi. None wakwibaza, mbere yuko Imana imubwira ngo azaguha umugisha, kuki yabanje kumubwira ngo banza uve mu muryango w'iwawe? Bivuga ngo imiryango yacu, haleluya, hari Imana basengaga. Ntabwo twazibangikanya n'Imana yacu ari we muremyi. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Imana yacu irafuha, ni Imana idashaka kwibangikanya n'ibindi. Niyo mpamvu yabwiye Aburahamu, yamubwira ngo haguruka, kuko nudahaguruka ntabwo uzasenga Imana rurema ngo unasenga ibi bigirwamana. Yesu ashimwe cyane. Nagira ngo uraho ufate umwanzuro wo gukurikira Imana izakureba. Imana icyubahiro. Hari igihe abantu bahura n'ingorane, yarangiza akavuga ati igihe Imana yabivugiye biratinze, akicira inzira. Ariko reka mbabwire, Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Uzi kwicira inzira, wajya kubona ukabona ubutabazi Imana yakwemeye buri hafi, uba udafite ikimwaro, uba utagira isoni. Imana icyubahiro. Nta kimwaro wagira, ntabwo wakigira. Reka tugirire Imana yacu icyizere, kuko byanze bikunze nurimbura ikigirwamana, nurimbura ibituma utandukana n'Imana, Data arahari kandi azakurengera. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Aburahamu arahaguruka ava mu gihugu cy'iwabo. Yahagurutse nta matungo azanye. Sifa kwa Mungu. Yahagurutse nta bintu atwaye. Ibyo kwatera yabisize nk'uko Uwiteka yamubwiye. Haleluya. Arahaguruka kurikira Uwiteka. Imana yamubwiraga ko izamujyana i Kanani. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ntabwo yigeze amubwira ko igihe kizagera agafungura urubyaro kugeza imyaka myinshi. Ariko Aburahamu yahuye n'ikibazo cy'uko Sara ari ingumba. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Najya muvugane nawe. Umuntu wese Imana yavuzeho, icyo yakubuzeho kirakugerageza. Mwari mubizi, uko dukunda ko Imana ituvugisha pe, ni nako duhura n'ibihinyuzi by'Imana yawe. Wari uhari mu Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane.
icyo Imana yakuvuze, icyo uzaba nicyo kigeragezo cyawe. Wari ubizi? Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Imana ikubwiye ngo nzaha urubyaro rwawe umugisha, ubona umuraba mu rubyaro, ubona ibibazo bikomeye, kuko ijambo ryose Imana yavuze iragerageza, irarivuga ariko nanone ikanarigerageza. Imana icyubahiro. Haleluya. Niyo mpamvu uyu mugoroba nshaka kuvugana nawe. Imana yavuganye nawe amagambo akomeye, ariko ndagira ngo mvugane n'umutima. Yihanganiremo, ihanganira ibikugerageza. Haleluya. Kuko igihe kizagera icyo wihanganiye ukabona imbuto z'imirimo yacyo. Biravuga ngo reka kwihangana usohoze umurimo wawe. Wari uhari? Yesu ashimwe cyane. Iri ni ijambo Imana yambwiye ngo nkuzanire. Ntabwo nzi ibyo urimo kunyuramo, ariko hari n'icyo Imana yavuze. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Bwira mwene so gukomeza icyo Imana yavuze, wirengagize ibyo abantu bavuga. Ibyo abantu bavuga, amazina bakwita, reka bayakwite. Haleluya. Reka abantu bavuga ngo ntabwo uzarama. Reka abantu bakuvuga amazina bashaka, kuko hari izina Imana yakwise kandi ihora iryitaho. Haleluya. Niba Imana yaravuze ngo uri umunyamugisha, ntawe uzawupfaka, ahubwo uzabona ibyenda kwishushanya. Yesu ashimwe cyane. Bwira mwene so gukomera ku cyo Imana yavuze. Kandi ndagira ngo ubwire, niba ushaka kugera ku cyo Imana yakubwiye, yankunda kubivuga kenshi, birindisha icyo Imana ikubuza. Niba hari umugisha ushaka ko Imana yarawukubwiye, urindisha icyo Imana ikubuza. Ibyo Imana ikubuza, ibyo Imana yanga, aba ari byo bibi umurinzi w'isezerano ryawe. Yesu ashimwe cyane. Mu yandi magambo, ibyo Imana igushakaho bari byo witaho, ibyo ikubuza bitera umugongo byiteka. Turahari ngo duhe Imana icyubahiro. Haleluya. Reka mbabwire inshuti zanyu, murekeraho kwirwanira. Imana iri mu kazi. Yesu ashimwe. Twasomye igitabo kiri muri Yeremiya. Ta Yeremiya. Uyu ni umuryango w'abareka, ntabwo bubahaga Imana. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Ntabwo abareka bari ubwoko bw'Imana, nta nubwo bubahaga Imana, ariko bafite icyo sogokuruza wabo yasize avuze, ariko yirambura amaboko da. Haleluya. Sogokuruza wabo yasize ababwira ati bana ba, dore ndapfuye sinkiriho, ariko uhereye nonaha ntimuzigere munywa vino. Wari uhari? Yesu ashimwe cyane. Ntimuzanywe vino, n'abana ba ntibazanywe vino. Haleluya. Hanyuma Elikamu, umuryango w'Abarikamu urasigara, ariko sogokuruza wabo arapfa. Imana icyubahiro. Haleluya. Igihe kiragera rero, Abisiraheli bagomera Imana. Bagira gute? Bagomera Imana, banga kumvira Imana, barayisuzugura, bakora ibyangwa n'Uwiteka. Uwiteka asanga Yeremiya. Haleluya. Aramubwira ati najya mwereka ikimenyetso, haguruka nonaha ujye mu muryango w'Abareka ubabwire ngo Uwiteka aravuze. Sifa kwa Mungu. Ariko unyumve neza, hari umuntu uraho neza ati cyubahiro, ariko twavuze ngo haleluya. Irahagije. Twaha Imana icyubahiro. Aba basore ndabakunda cyane. Imana icyubahiro. Haleluya. Arangije arabasanga, arabateranya. Imana yabwiye Yeremiya, ndamubwira ngo bazane mu nzu y'Imana, kuko mu nzu y'Imana ikivugiwemo cyose kiba cyera. Nubajyana aha ntabwo bazemera, ariko nubazana mu nzu ukabajyana mu cyumba aho nyagugira, niwe ushaka kuvuganira nabo. Haleluya. Kuko ndashaka kukwereka. Yeremiya arabahamagara, abazamukana mu nzu y'Uwiteka. Haleluya. Abajyana mu cyumba aho Imana yavuganiraga n'aba, ngo baricara. Yeremiya aravuga ati uko Uwiteka avuze. Haleluya. Uwiteka aravuze ngo nimufate vino
Yeremiya yarazwi nk'umuhanuzi, yarazwi nk'umuntu wemerwa n'Imana, yarahanuraga bigasohora. Haleluya! ariko avuze ngo munywe inzoga, bose barahaguruka bavugira icyarimwe, baravuga ngo oya, sifa kwa Mungu. Haleluya! ibyo bivuze iki? Sifa kwa Mungu. Haleluya! naho hazi bikomeye, naho wabona iyo makiriro yonyine, uzirinde gukora ikigutandukanya n'Imana. Imana icyubahiro. Haleluya! naho wabona iyo mahirwe usigaranye yonyine, aho kugira ngo upfire mu byaha wapfa ukiranuka. Imana icyubahiro. Haleluya! barangije baramubwira ngo hoya, turakwemera nk'umuhanuzi w'Imana, turakwemera nk'umukozi w'Imana, turabizi Imana ikuvugiraho, ariko sogokuruza wacu atari yapfa, hari ibyo yatubujije. ibyo naho Imana yaremye isi n'ijuru yamanuka, ntabwo twabikora. sogokuruza yatubwiye ko tutazamwisindisha, none turakubwiye muntu w'Imana, genda ubwire iyo Mana yawe ngo babyara. ikintu ntabwo gikomeye, ikintu ntabwo gikomeye. Haleluya! kandi Yeremiya ntabwo yari yavangiwe kuri iyi, yari yavuganye n'Imana. Imana icyubahiro. ariko baramubwira ngo Yeremiya we, ibyo uvuze ntabwo twabikora, ntabwo dushobora kubahuka sogokuruza wacu. yaratubwiye ngo umva ntituzawe vino, none rero izi vino uzimene ntazo tu. ngo baramuhakanira. iyo ukomeje hepfo ngo bakimara kumuhakanira, Imana icyubahiro. Imana icyubahiro. Haleluya! ngo Imana imanukira Yeremiya, iramubwira ngo witegereje umuryango w'abareka, ariko ngo Imana icyubahiro. Haleluya! aravuga ngo umuryango w'abareka wawubonye. Eliya ati nawubonye. Yeremiya aravuga ngo nawubonye. aravuga ngo yumvise amagambo bagusubiza. Yeremiya ati nayumvise. aravuga ati umva nkubwire rero, niba umuryango w'abareka uhagarara ku isezerano rya ba sogokuruza, haleluya, jewe ubuzwa n'iki kunyubaha aribyo Imana yabaremye. Imana icyubahiro. aravuga ngo umuryango w'abareka ure, kuko wiyemeje gutya, genda ubwirira Abisiraheli babwire ngo nimuhindukire mwubahe Imana n'amabwiriza ibaha, kuko Abisiraheli bari barareze ku mategeko basigiwe na Mose. Haleluya! ira mwene songo, isezerano wagiranye n'Imana ujye wibuka wa munsi ukizwa. Imana icyubahiro. Haleluya! buriya iyo umuntu akizwa kenshi nibwo agirana amasezerano n'Imana, kuko uba uvuye mu bwami uje mu bundi. kandi iyo umuntu agihamagarwa aje yakira neza amabwiriza y'uwasanzwe. Haleluya! ariko iyo agenda amara igihe hadukwaho umwuka wo kumenyera, haleluya, bigatuma dusuzugura Imana rurema. Imana icyubahiro. Haleluya! ariko ndimo ndatura kumugisha ku buzima bwawe, vuga ngo uko waje, uko wahamagara, uko wakijijwe, komeza muri uwo murongo kugira ngo ukunde ubone imbabazi n'ubuntu bw'Imana. Imana icyubahiro. Haleluya! Imana icyubahiro. Haleluya! Imana icyubahiro. Haleluya! ongere kandi. Haleluya! hari abahungu bamwe njya nkunda cyane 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 cyane. Yesu ashimwe. umuhungu bita Danieli na bagenzi be. Yesu ashimwe cyane. biravuga ngo barabanyaze babatwara mu gihugu kitari icyabo, ngo bagezeyo ngo babajyana aho bagombaga kurindirwa. Yesu ashimwe cyane. ngo banywaga vino y'umwami, ngo bakarya ku byo kurya by'ibwami, ngo barabyitegereza basanga babitekesha imbaraga batazi, basanga barasenga Imana batazi. Haleluya! ngo bahamagara umurinzi, bahamagara uwabagaburiraga, baramubwira ngo tubabarire, twebwe turi Abaheburayo. twebwe turi iki? twebwe turi Abaheburayo, ntabwo twanywa vino, ntabwo turya ibyo kurya batekesheje vino, none turagira ngo tugusabe wirirwe wigora, ntujye guhaha ibyo udashobora, ahubwo twebwe turi abanyaje, twihera ibishyimbo, twihera amazi y'ibishyimbo, hanyuma tugerageze iminsi 10. komera Imana amashyi. Haleluya! ngo
barabirya, abandi bakarira ku meza y'umwami, bakumva n'ishema, bakumva n'icyubahiro, ariko abandi banywa amaminwa, abandi barya ibishyimbo, ariko kugira ngo be guheruka ku izina ry'ubuheburayo. Haleluya! Kuko abaheburayo hari Imana bakoreraga, hari Imana bubahaga, hari Imana bari barabonye yari itandukanye n'iyo basanzwe. Rero icyubahiro we, ariko nanezerewe. Haleluya! Twongere haleluya! Arangije barabagerageza umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri, umunsi wa gatatu, niko yazaga basura, ngo ariko yaje kureba agasanga pesi nagenderaga. Imana icyubahiro. Haleluya! Iminsi ishize, iminsi 10 ishize, bwira mwene so iminsi 10 ishize. Reka mbabwire, hari ijambo impamvu Imana ako kanya. Imana icyubahiro. Uziryarije ntabwo ari amasengesho menshi, ziva ku Mungu, si amaturo menshi. Oya, Imana icyubahiro. Haleluya! Ntabwo ari kurara mu rusengero ngo wiyumvemo. Oya, hari ikintu kimwe kivana Imana, ni ukwemera Imana yawe ugahakana Imana yawe. Ariko ku munsi wa 10 ngo agiye kubareba, ngabona barasa neza, ngabona barabyibushye, ngo ababaza ibibazo, asanga ni abahanga. Haleluya! Imana icyubahiro. Asanga ni iki? Ni abahanga. Ngo arababwira ngo noneho nashidikanyaga, ariko ndabemereye muzabirye paka igihe muzabirekera. Imana icyubahiro. Haleluya! Ariko ngo babasohoye, ngo nibo bahungu ba mbere babaye beza baruta abandi. Imana icyubahiro. Haleluya! Yesu ashimwe. Buriya umuntu wubaha Imana arayimanura. Sifa kwa Mungu. Haleluya! Haleluya! Hagati y'ibikugerageza no kubaha Imana, Imana imanurwa n'umwanzuro wafashe. Imana icyubahiro. Haleluya! Aba bahungu baje kugeragezwa n'umwami nanone, umwami bita Nebukadineza. Haleluya! Ngo abo bari bamwegereye baramubwira bati, mwami rero twungutse igitekerezo, ariko nta kindi bashakaga kurwanya abana basoma. Imana icyubahiro. Bamwe twungutse igitekerezo, turifuza ko twese mu gihugu hose tuzajya tukuwaramira. Haleluya! Tukagusenga, kuko bari bazi ko abaheburayo badasenga Imana bakoze, ahubwo basenga umurimo. Izashimwe cyane. Haleluya! Banga kuramikirwamana, ariko ngo bari baravuze ngo umuntu muri twebwe muri iki gihugu utazakuramira uzamutwikisha itanura y'umuriro. Izashimwe cyane. Ngo noneho ngo bajya gusenga ngo bagapfukama, ariko ngo basheduraka bagakomeza bahagaze. Haleluya! Bajyana ikirego ku mwami, baravuga ngo twabonye ba basore b'abanyagano, twabonye babaheburayo barajejeta agasuzuguro, ntabwo bashaka kukubaha mu mwami. None turapfukama, bo ntibapfukame ugakomeza bahagaze. Kandi nyagasa wibuke iki tegeko rivuga. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Haleluya! Ariko rugomba gufashwa nkanjye. Bavuga ngo haleluya. Babajyana ngo ahantu bacana umuriro ukomeye cyane, ngo benyegeze inshuro 7. Niko birivuga. Haleluya! Inshuro ya mbere Nebukadineza arababwira ati, rero nimwongera kumva amabubura, nimwongera kumva imirongi, nimwongera kumva ibintu bivuga kugira ngo dupfukame, nyamuneka muze gupfukama, kuko nimudapfukama ndaza kubajugunya muri iyi tanura y'umuriro, kandi nta muntu n'umwe uri bubakize amaboko yawe. Haleluya! Ngo barakomeza baramwitegera, ngo amabubura aravuga, inanga ziravuga, ngo abandi barubarara, ariko bakomeza bahagaze bari imbere ye. Sifa kwa Mungu. Haleluya! Haleluya! Inshuro ya 7 ngo barenyegeza. Urumva inshuro ya 7 wari umuriro ukaze, arababwira ati tukenyeje inshuro ya 7 nta
gusa bitumenyesha ko tugiye gupfukama. Muze gupfukama mundamye kandi iki muranye igishushanyo nagize gute nakoze. Haleluya. Ngo baramubwira ngo Nyagasani wikwigora, ariko tubakomera amashyi. Haleluya. Baramubona Nyagasani wigora, nta gituma dupfukamira ikigirwamana wakoze. Oya, twebwe turi Abaheburayo, Imana y'Abaheburayo twarayibona. Imana icyubahiro. Haleluya. Najya nkubwira ngo ibyo unyuramo uyu munsi nizo mbaraga zigusunikira ejo. Haleluya. Intambara urimo gucamo nizo zizagutsindira izindi zije. Komera Imana amashyi. Haleluya. Aba Baheburayo bibukaga ukuntu batunzwe n'ibishyimbo kandi bakaba bambere. Sifa kwa Mungu. Baramubwira ngo umva mwami, nta gituma twubarira Imana wakoze. Imana yacu ishobora kudukiza, ariko naho ntadukiza. Naho itagira ite? Naho itadukiza. Haleluya. Naho itadukiza. Imana yacu yatugaburira, ariko naho tutabibona. Imana yatwambika, ariko naho itatwambika. Sifa kwa Mungu. Imana ishoboye kuduha akazi, ariko naho itakaduha. Sifa kwa Mungu. Tuzakomeza twibikeho ku binyangamugayo, ariko wayikomeye amashyi we. Wayikomeye amashyi. Haleluya. Tuzakomeza tugire gute? Tuyizere. Imana yacu ishobora gutunga abana bacu bakiga neza, ariko naho batakwiga. Yego se. Ishobora gukiza indwara ikurimo, ariko naho itagukiza. Uruba kwizera gukomeye, naho itagira ite? Naho itagukiza. Ni bane babivuga, ni bake. Naho itagukiza. Hari abakurangira abavuzi. Haleluya. Naho itagukiza. Hari abatanga urubyaro. Naho itagukiza. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Yesu ashimwe. Ariko baravuga ngo naho itagukiza, nta gituma dupfukamira Imana wakoze. Nebukadinezari gafatwa n'uburakari ngabajugunya mu muriro. Imana icyubahiro. Haleluya. Ngo bajugunya mu muriro, ngo ariko abasore babafashe babajugunya mu muriro bahise bapfa, kuko ibirimi by'umuriro ngo byarabafashe. Hanyuma birangije birabica ku ngana. Ariko Sheduraka arabishakira Abedinego, ngo bageze mu muriro bahimba indirimbo bararamira. Haleluya.